Ndayisenga Simon afite imyaka 20 mvuga butumwa madini kirisitu ngo ikimutera intimba yariko imana cyane ngo n'umwana we w'umusore imyaka 32 wabaswe n'ibiyobyabwenge ngo ijambo ry'imana yigisha ku mwana we ni kumena amazi ku rutare birababaje cyane kubona umwana w'umupastor akora ibintu nk'ibyo biteye agahinda biranambabaza cyane kuko ntanabwo ngira n'abana benshi uwo mwana rwose yari umwana w'ingirakamaro yari umusore mwiza ariko iyo ubona ibintu yagiyemo ibyo bintu bitera agahinda cyane ibyo bintu birambabaza bintera agahinda bikankora ahantu ku mutima mu buryo nasenze amasengesho ashoboka n'adashoboka umwana we yajyanywe mu kigongorora muciwawa inshuro zirenze imwe kugororoka byaranze n'ubu acumbikiye mu kinyamagabe aragenda kanywa inzoga hanyuma akajya kunywa inzoga z'abaturage akababwira ngo yasize amafaranga mu rugo akabazana akaza abashoreye ngo aje kubaha amafaranga mu rugo yagera mu rugo bakambwira ngo nimbahe amafaranga urumva nk'umuntu w'umupastori ngo nintange amafaranga nyahereza abantu babanywa inzoga nze kwishyura inzoga ukumva icyo kikintu kikambera ikibazo kandi kikambabaza cyane aka ni agahinda asangiramo Kantabana Joyce utuye mu mujyi wa Kigali umwana iyo yatangiye kunywa urumogi nta kintu kimubwira ngo yumve iyo umubwite ngo iro mu rugo ntabwo aze we yumva ko kurara ku gasozi ari byo bimushimishije ubushakashatsi bwakozwe n'icyahoze ari minisiteri y'urubyiruko n'ikoranabuhanga mu mwaka w'2012 bwagaragaje ko 52% bari mu myaka kuva kuri 14 kugera kuri 35 bafashe ku biyobyabwenge byibura rimwe mu buzima bamwe mu babyeyi kandi umuzi w'iki kibazo barawusanga ku ikoreshwa ry'ikoranabuhanga ridacunzwe uko bikwiye ubu ngubu kuri telefoni z'abana bafite nta telefoni twari dufite kuri telefoni z'abana bafite babona ibinyamakuru kuri televiziyo iri hafi mu rugo rwa buri muntu babona inkuru mu binyamakuru iri koranabuhanga uyu mubyeyi avuga ko uyu munsi sizize umunsi w'urubyiruko n'ibyo rutegerejeho ibisubizo byose by'ibyo rukeneye mu buzima Celestin Nsabimana afite imyaka 27 y'amavuko tukamusanze mu nzu y'urubyiruko Maison de Jeunes Kimisagara avuga ko aba yaje gushaka internet icyangombwa kimuzana aha iminsi 3 mu cyumweru akamara amasaha hagati ya 2 na 3 nari naje kuri email yanjye hari ahantu natse akazi kandi bari bambwiye ko uno munsi badusubizana naje kureba ko bampaye email ngo bitewe n'uko ikoranabuhanga ari nyambere mu kuboko k'umubyeyi niko twabasha kwimika abo bana umuco wo gushungura no guhitamo igikwiye ibi bintu biriho ubiriho kubungubu nuko twebwe ababyeyi turangaye ku ruhande rw'u Rwanda urubyiruko rugize ijanisha risaga 60% bamwe muri rwo bemeza ko ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge ari ikibazo gikomeye gusa ngo ntikiri kuri bose abatabikoresha uyu munsi barangamiye umurimo kandi ngo umuco wo kwihangira uragenda ushinga imizi urubyiruko rwahumutse rwarahumutse kubera navuga inama tugenda dukora ku mukuru w'igihugu agenda dushishikariza gucreatinga imirimo mishyashya ntekereza ko urubyiruko ruri kubikora ijwi ry'abakuze kuri iyi ngingo yo kwiteza imbere rigaragaza ko kuba byibura urubyiruko rw'u Rwanda amagingo ya rwunze ubumwe ari wo musingi w'irindi terambere ryose inama nagira urubyiruko ni ukuba abanyarwanda nyabo akaba ari umunyarwanda ntiyitwe urubyiruko rw'ubwoko bunubu icyo gihe nibashyira hamwe nta kintu kizatuma urubyiruko rutaba rwiza urubyiruko ku rwego rw'isi n'u Rwanda by'umwihariko rufite amahirwe menshi arimo kugira umwanya wo kwidagadura ikoranabuhanga ndetse n'ibindi ariko abakuru bavuga ko rutabikoresheje neza ibi ntacyo byafasha iterambere ryabo urubyiruko rugomba kuzirikana ko rukwiye kwirinda icyo ari cyo cyose cyarutanisha inzira yarwo kikayibuza kugana imbere Jean Uwimana, Televiziyo Rwanda, i Kigali.